Okay, ni nyuma rero gutumikira abadutumye baba bari mu bice bigiye bitandukanye. Ikaze Jean Marie. Murakoze cyane. Yego, uyu munsi ni kwa mbere tariki enye z'ukwezi kwa gatanu. Uwereko dutse n'undi tubonana bisanzwe, ariko hanze wabonye ibintu bimeze bite? Hanze nabonye abantu barimo baragenda, ariko ntabwo ari benshi. Yego. Ntabwo ari benshi ngira ngo ku munsi wa mbere ubwo haracyarimo wenda n'ingendo n'amabisi kubageraho, moto ataboneka. Ibintu bitoroshye ngira ngo abantu bide plus bajya mu kazi, ubwo ni ikibazo nyine. Ubwo benshi twemerewe gukererwa ku munsi wa mbere, ntabwo byemewe mu kazi. Ariko iyo yego, ariko urabizi ko moyen de transport yagoranye, ugira ngo tureke no kuba ibiciro babizamuye, ngira ngo tuzakoze no kubivugaho gatoya. Tureke no kuba ibiciro babizamuye, ariko n'imodoka ntabwo ari nyinshi. Niba imodoka twaraga abantu 30 ikaba iri gutwara 15, ni ukuvuga ngo irakugeraho n'ubundi ifite kenze espace, ariko utemerewe kwicaramo ukarindira ko hari indi iri buze itaruzuza wa mubare 15. Abarimo aragenda ni ukuvuga ngo rero abantu ba mbere bagiye ku cyapa gufata bisi kugira ngo barebe situation y'ukuntu imeze. Mpamya ko ejo hari abazivumbura bakagenda n'amaguru kuhagendeka, ariko ko gukererwa cyo kigiye nk'umuntu ukorera nka Kanombe kugira ngo ave ku Nyamirambo kurya nyuma arabona imodoka wenda ari nk'iya gatatu cyangwa ya kane, agere muri gare asange nanone ya modoka iratwara icya kabiri cy'aba bantu ibimukatikiyeho, igihe izazengurukira cyangwa zihazazira iyindi y'amasaha n'ubundi yihaye abo deja yamaze gutsinda. Ariko n'ikibazo cy'amatike nayiyongereye. Matike yo ndashaka ko tunabiheraho nyabwo, wowe rwose nsidi ikintu rero bitubwireho, ariko biraba ngombwa ko tubiheraho kuko ibiciro nagiye kubona mbona byatumbagiye. Hari ahayikubye kabiri, hari aho bongeye ho nka kimwe cya kabiri, hari mbese ibintu byahindutse mu buryo busobanuraga. Umuyobozi wa RURA asobanura ko bamubajije impamvu nyine bagabanye lisansi y'ibiciro bikiyongera, asobanura ko abantu batwarwaga bagabanyijwemo kimwe cya kabiri cyangwa se munsi. Bumva nyine ubwo abandi nabo bati kuki ahubwo lisansi itagabanyuka cyane, kuko abantu bamaze igihe batanayikoresha. Yesu, none kugira ngo nibura abantu bashobore kukazi banabona utwo dufaranga two gutega, kuko baratumaze. Harimo impaka nyinshi, ntabwo abantu bari kubyumva. Kimwe yavuga bati yewe natanga indo twashakaga zitateganyijwe zo kujya wenda kureba ukuntu mu mujyi hameze, ntiziri bushoboke kubera yuko n'ubundi cya giciro cy'itike kiri hejuru. Nimba itike kunyanagekana kugarura ahantu ugiye, uba uri kwikoresha ku rugendo rwa ale gusa, uri bukube kabiri, harimo na retour. Ukavuga ati ayangaya burya naba ngumye mu rugo nkashaka ikindi kintu, ngira gute oya twe turi mu gisibo, ntabwo turi kugorana. Ariko nijoro murarya byanze bikunze, ukenera n'ubundi kurya. Kandi hari abana bari mu rugo batari kurya ku ishuri, bakenera kuba bari kurya mu rugo, mbese umuryango wose urateranye urahari. Ibibazo ari byinshi, izi ni ingamba zafashwe, ariko ngira ngo abantu byanze bikunze barimo barabibona, barimo kubyiga. Itangazamakuru rimaze. Yes, turimo turavugira babandi batabasha kuba bagera ahangaha ngo babaze ibyo bibazo, kandi kuko bafite ibyo bibazo. None se nimba umuntu amaze hafi amezi abiri mu rugo yicaye nta kintu arimo arakora, za savingi ze nizo n'ubundi yahereyeho agera gute akoresha kugira ngo aramire umuryango? Mu gihe rero bafunguye bakaregeza wenda ingamba tukaba twasubira mu kazi, kugenda ntibyoroshye. Uragera yute? Erega ushobora kuba utuye Nyamirambo ukorera hano ku Muhima. Ese umuntu utuye Nyamirambo ukorera Kabeza, ukorera za Kicukiro, za Kanombe, aragera yate? Nayo ntari nyihari. Aragenda ate? Ubu ntore agasanga ari bibuze ko ngo kaguma mu rugo, ntabwo biba byoroshye. Tega amaso turebe ibyo byose, abakozi bafite ikibazo gikomeye. Yego, kuko niwo ngira ngo iyi mirimo bamwe mu babyungukiye itangaza hano ryakomoreye abantu bikorera n'abakoranga, kuko niba rwose bari bagiye mbese kuhazaharira urebye, kuko umuntu afite business ye niyimutunze, cyangwa se umuntu n'inyakabyize nibyo bimutunze, aricaye. Wenda umukozi wa leta hari icyo bazamugenera, wowe uri muri sendika hari icyo bazamugenera, ese wa wundi utari muri sendika atari n'umukozi wa leta, ushakisha umunsi ku wundi azabaho ate? Ikibazo gikomeye. Tugarutse rero mu by'iwacu, imikoranire ya sendika n'umugenzuzi w'umurimo mu gukumira ibibazo by'abakozi. Ibyo rero nibyo tugiye kuganiraho muri iyi minota dusigaje. Ese bimeze bite? Ya, murakoze cyane. Ntongera mbibwire, nitwa Jean Marie, nkaba ndi umunyamabanga mukuru wungirije wa sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda, nkaba ndi n'umunyamategeko wayo. Yego. Ikaba yari sendika mu by'ukuri yaje kugira ngo ifashe abantu bacukura muri mine
b'abakozi kurenganurwa kubera akarengane kaberamo bishingiye ku bintu bitandukanye harimo n'ibi byose nyine bijyana n'uko umukoresha ashobora gufatirana ku kajagari iki cyuho akaba yakwitwaza ibintu bitandukanye akaba yaba atakomeza uburenganzira bwabo bahabwa n'itegeko ry'umurimo mu Rwanda. Ibyo rero ni ibintu byahereye kera tumaze iminsi turimo turwanya kugira ngo turebe ukuntu abakozi bakora mu buryo butuje kandi umusaruro wiyongere. Yego. Ariko none ubu ngubu twahuye n'iki cyorezo nyine cya COVID, none twari turimo kuvuga none ahangaha leta yafunguye. Yego. Abakozi bari benshi ntibabatumyeho ngo basubire mu kazi. Abakozi n'abagiye mu kazi basanze hati haro namenye nko babiri batarana baha n'imirimo. Yego, baracyaraho ngaho mu cyaragati. Ubu batahamagaye avuga ati niriye ko bahamagara, harabo twabwiye uti nyamuneka mwirukanye. Mugeyo. Leta ifunguye imihanda abantu bajye mu kazi baragenda. Abantu bajya mu kazi. Muyindira ko umukoresha aza. Ariko se hari ibibazo bigiye kuvuka bihereye n'ibyavutse COVID gitangira. Noneho abakozi basubiye mu kazi basanze hari ibyo bahuye nabyo harabahagaritswe batababwiye. Harabatahembye. Hari iki. Ariko nanone leta y'u Rwanda yashyizeho urwego rwita ubugenzuzi bw'umurimo abo bita inspector w'umurimo mu karere cyangwa inspector n'abantu baba mu karere bakemura ibibazo bareba ko amategeko y'umurimo yubahirizwa mu bigo by'imirimo bikorwa mu mirimo kandi bifite n'inshingano zitandukanye zo kuba bagira icyo bikoraho. So sendika rero ikora ibyayo, ariko nanone arahigira ikitubaza umugenzuzi w'umurimo kugira nibyanga agira icyo abikora ahuza impande zombi umukozi n'umukoresha hanyuma bizajya mu nkiko. So rero kugira ngo wenda mbivugeho gato cyane, nari nategereje hari iteka rya ministre muri aya mateka yasohotse ejo bundi ministre w'umurimo rivuga ku mikorere y'abagenzuzi b'umurimo. Hari ingingo nke cyane nafashemo zishobora gutuma abantu bumva uburyo abagenzuzi b'umurimo bakora, kuko abenshi ntibanabizi. Iyo tuvuye hano baguhamagara buri mwanya n'udakora muri mine n'ukora mu byayi n'ukora mu mahoteli, ntabwo abantu bazi aho bagomba kugeza ikibazo cyabo kugira ngo gikemurwe. Kuko umuntu yagiye kwibwira gitifu w'umurenge, kuko niwe yishyikiraho cyangwa niwe yumva yabwira ikibazo cye, azi ko umuyobozi uri hafi aho ngaho gitifu n'uwo nguwo. Kuko akenshi batubwira ati tangirira ikibazo mu nzego z'ibanze, we akagihera aho ngaho ariko wenda atazi hari bujye n'ikibazo cye direct. So ngiye kubwira abaduteze amatwi abakozi bagenzi babanjye ko ikibazo cy'umurimo cyose kijyanwa ku mugenzi w'umurimo, ariko se bigenda bite, akora ate, afite izihe nshingano n'ububasha? Reka mbibabwisumye mu nshya make cyane. Yego. Ubwo ingingo ya gatatu y'iri teka ivuga nyine kubyana na n'inshingano z'ubugenzuzi bw'umurimo, bavuga ko bafite inshingano zikurikira: kugenzura ishyirwa mu bikorwa rya politiki n'amategeko y'umurimo, ryo twavugaga ko leta iba yaratanze amategeko, ubwo niyo tubahirijwe na politiki y'umurimo niwe bireba akareba uko bigenda neza mu kigo. Icya kabiri, kugira inama abakoresha n'abakozi ku bijyanye n'uburyo bwo kubahiriza amategeko y'umurimo, guhuza umukozi n'umukoresha ku bijyanye n'impaka zishingiye ku murimo, kumenyekanisha ku nzego zibishinzwe ibitameze neza cyangwa ibibazo binyuranyije n'amategeko, hanyuma gukusanya no gusesengura imibare yo ku rwego rw'umurimo. Ubwo ibyo byari inshingano ze. Yego. Hanyuma ingingo ya gatandatu, ubwo turasimbuka izitari ingenzi turareba iz'ingenzi muri kano kanya kugira ngo tuze kubiganiraho minota mikeya. Ni ububasha noneho bw'umugenzuzi w'umurimo, ububasha afite. Yego. Hari izo nshingano, ariko si bitagenda neza we abyitwara amata, afite ubuhe ububasha ushobora gutuma wowe umugana uvuga uti uyu muntu ugiye kugana azandengera azamfasha. Ububasha bw'umugenzuzi w'umurimo: afite ububasha bwo gutanga inyandiko yihanangiriza umuyobozi w'ikigo igihe bibaye ngombwa. Ashobora kukwandikira kwihanangiriza, afite ubwo bubasha. Warning letter. Warning letter, akumenyesha. Afite ububasha bwo gutegeka ikigo gutanga ihazabu yo mu rwego rw'ubutegetsi nk'uko biteganywa n'ingingo n'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda. Babonye ko mu itegeko ry'umurimo, aya ni amateka, aya mateka ya minisitiri w'umurimo yuzuza ibitaravuzwe mu itegeko ry'umurimo byateganywaga ko bizasobanuka neza mu iteka rya minisitiri. Yego. Murabyibuka twagiye tubivuga. Rero hari naho bavuga ibihano mu ngingo z'ijana na 18 n'icyenda na 20 hafi aho ngaho, ibihano bigomba gucibwa umukoresha mu buryo bw'ubu mugo bw'amafaranga. Yego. Akaba cyangwa se n'ikigo cyagira ibibazo byo guhagarikwa. So afite rero ububasha bwo gutegeka ikigo gutanga iryo hazabu ryo mu rwego rw'ubutegetsi
nkuko biteganywa mu itegeko ryo muri mu Rwanda akaba yatangiye haza biteye n'ikintu cyakozwemo ikosa byakozwe ririmo nko gukoresha abana ukutita mu mugenzi zo murimo yaguhamagaje nko kumubuza kwinjira mu kigo cyawe abyo arufite imishingano byose hari amafaranga ugomba gucibwa akayaguca iyo hazaba akayica yakayica afite ubwobasha ntago nta wundi muntu abinyuzaho okay ntagabwira ribo ngo niguce amande we yemerewe kukwandikira guca amande kwandikira guca amande okay so gutanga inama yo gufunga ikigo by'agateganyo ajuga ati ikigo mu gifunze by'agateganyo ni inama atanga asha kugira inama we ntiyafunga ikigo ya tereka ministre ufite umurimo ushinga dasha gufunga ikigo by'igihe gito ministre we yabikora umurimo ariko n'umugenzi w'umurimo ashobora kuvuga ati ndabagira inama yo kuba mu gifunze kugira ngo mwirinde ibizakurikiraho kandi akenshi ubwiye kugira iyo nama biba bigenda byototera ko bigira n'ubundi kiba kiri bufungwe babikora ku neza hakiri kare so guhuza umukozi n'umukoresha mu gihe habaye impaka zishingiye ku murimo hanyuma icya gatanu gutumira inzego za leta kugira ngo hakemurwe impaka z'umurimo ku bwumvikane okay hanyuma iyo agaragaje impapuro ziranga umurimo ashinzwe umugenzi w'umurimo afite impapuro agenda naza akazi ashobora kwinjira mu kigo kiraho agenzura mu masaha y'akazi nta ntiguza mu rwego rw'ubugenzuzi bwo muri matanza bitewe n'impapuro afite zibimwemerera ashobora kuza kinjira ahangaha ntabyo kumubwira ngo kutaduteguje oya ntabwo kuko iyo guteguje bategura nawe nange ntegura ibyo agomba kubona tekinika ushufata amasezerano ugahita ufotora amasezerano utigeze uhana abakozi yes yes ugahita wuka kandi aje nko kureba ko amasezerano yo muri mahari cyangwa ko byibuze ubona yatanze eh mu gihe cy'itegeko twasomaga ejo bundi twavugaga ko amasezerano y'umurimo atanditse atagomba kurenza amezi atatu yego haragera ku mwaka byavuga ariko afite uburenganzira bwo kuvuga ati mwongereka amasezerano y'umurimo yego atunguranye akayabura nk'ubu ngubu turi twa turi mu gihe abantu bakoze badakora nawe yari iraye kuri iyi tariki kuri uyu munsi imirimo yasubukuwe afite kuza akavuga ati ye nubwo mutakoraga kumuyanyereka muyanyereka kuko nubundi mwa bafunze musanzwe mu mwarakoraga mukore noneho murere mutwereke hanyuma ashobora gukora igenzura cyangwa iperereza mu gihe asanze ari ngombwa mu rwego rwo kureba niba amategeko yubahirizwa akabikora yibanda cyane kuri ibintu bikurikira cyambere akabaza umukoresha cyangwa abakozi b'ikigo bari barukwabo cyangwa bari ahantu ahantu batabahungabanya okay wango aba ashaka kubabaza umuyobozi w'abadahari cyangwa se agatanga akahabaza batanga buhamya yego niba ikigo cyubahiriza amategeko n'amabwiriza biriho akabaza abakozi barukwabo cyangwa batanga buhamya abandi n'icyo ubwo atubajije na bosa hari twagendera ku bya bosa ariko bosa aba yadahari twavugisha ukuri simwe mwanga nakurebe ku presence ye gusa irahagije ngo uvuge ukuri yego kubaza umukoresha cyangwa abakozi b'ikigo barukwabo yego you know cyangwa se n'abatanga buhamya hanyuma icya kabiri ni ukwerekwa ibitabo cyangwa izindi nyandiko ibitabo cyangwa izindi nyandiko ziteganywa n'amategeko agenga umurimo no guhabwa kopi y'inyandiko akeneye igihe azisabye yariyo yose okay hanyuma gusaba ko mu kigo hamanikwa amatangazo ateganywa n'amategeko amatangazo ateganywa n'amategeko nayo mu kigo agomba kuba amanitse cyane cyane ari amategeko yihariye y'ikigo mugomba kuba amanitse mu kigo internal rules yego hari no kuvuga ngo ubu ejo bundi ibigo bigiye kugabanya abakozi yego byanze bikunze mu kugabanya abakozi ikintu cyambere gikorwa ni bya bine nababwiye biri mu ngingo ya 21 icyo kugabanya abakozi kubera impamvu z'ubukungu na tekinike icyo bagenderaho za bintu bine bagenderaho imaze mu kazi yego amashuri wize yego mu kazi n'abantu n'ishingano ufite n'abantu tunze bemeye n'amategeko yego ku buryo bw'amategeko so ibyo ni byo bishobora gutuma umukoresha ashobora guhitamo abantu runaka mu basigara mu kazi kandi abikoranye n'intumwa z'abakozi yego you know ubwo rero niba utari imanitse ibintu ugomba kumanika iyo liste mu kigo wagende kuri ibyo bintu ku buryo yinjira nawe akayibona niba uvuze uti ndagabanya abakozi 20 muri 50 erekana impamvu babakuyemo abo ngabo 50 bo yego hanyuma rero gufata igikoresho cy'ikigo umukoresha cyangwa umuhagarariye ahibereye kugira ngo hakorwe isuzuma mu gihe bibaye ngombwa hanyuma ikiguzi cy'isuzuma nyine kikishyurwa na leta okay hanyuma noneho rero dusimbutse cyane mu ngingo ya 11 ni uguhamagara no kumenyekanisha impande zifitanye ikibazo gishingiye ku mirimo
kora bahamagara ntago iyo wa murege ntago azaho ngo mutiwe kimura baba batumiza mu biro bya aho ngaho umugezi w'umurimo wakirike rego cyabana n'impaka zihariye cyangwa cyangwa rusange z'umurimo atumiza mu nyandiko impande zombi kugira ngo zitabe ubugenzi bw'umurimo ku isaha n'umunsi bigaragara ku ihamagara biba byanditseho yego umugezi w'umurimo afite kandi ububasha bwo guhamagara ikigo cya leta gifitanye ibibazo ikibazo gishingiye ku murimo n'umukozi kugira ngo agikemure mu bwumvikane cyakora ambasade abahagarariye ibihugu byabo mu mahanga n'imiryango mpuzamahanga bitumirwa hakurikijwe uburyo buteganywa na minisitiri ufite ububanyi n'amahanga mu nshingano ze impande zombi zitewe umugenzi w'umurimo nibura mu gihe cy'iminsi irindwi ibarwa uhereye igihe ihamagarwa ryatangiriye yego donc arabahamagara ariko abahamagara mbere y'iminsi irindwi kugira ngo nitegure uko ashyiramo umunsi bahamagariwe nawe ukabitegura niba ari za mpapuro mugenda bamushyira inyandiko amadokima iki akenshi umukozi aba yarakureze yaratanze ibintu byose nawe ugomba kwitegura we mukoresha kujya n'ubundi gusubiza hari ibyo n'ubundi ujyana iminsi irindwi ubwo ntabwo ijya munsi mu guhamagara akaguha iyo marije y'iminsi irindwi nawe ugashaka bya bindi hanyuma kutitaba umugenzi w'umurimo n'ingingo ya 12 kutamwitaba bigenda bite iyo hari uruhande rwahamagajwe ntirwitabe ariko rugatanga impamvu zumvikana mu nyandiko umugenzi w'umurimo yongera guhamagaza mu gihe cy'iminsi itanu cyakora ku nshuro ya mbere hari uruhande rutitabye kandi rutaratanze n'impamvu zumvikana mu nyandiko umugenzi w'umurimo abisabwe n'uruhande rubyifuza agomba gutegura inyandiko igaragaza ko nta bwumvikane bubayeho bitewe no kutitaba ikirego kikoherezwa mu rukiko urabona abakoresha benshi ntibajya bitaba iyo abakozi babareze akenshi aba ari agasuzuguro inshuro nyinshi noneho umukoresha wenda w'umuhanga agashaka impamvu akayandika icyo gihe aravuga ati ihangane ariko akenshi abikora avuga ati n'ubundi tikimugezeho ntazabona indi ukarirwa wenda guhagaritse akenshi akurenganya ariko noneho itegeko rivuga ngo ku munsi wa kabiri mu minsi itanu ahita yongera agahita atumiza muri senki juru yego ngo nimba aguhaye ku itariki wenda ya mbere ntuboneke muri ya minsi irindwi ku itariki ya munani cyangwa ya cyenda arongera agahamagaza iyindi minsi itanu nanone ku itariki ya mbere arwaye ibaruwa uzitabwa ku itariki ya karindwi yego urahageze basanze ibaruwa ivuga ngo nyakubahwa twari impamvu n'izi yego uwo munsi ahita akora indi ihamagara ujyana nino ntujye kwitaba ku itariki ya 12 meze nk'iyo umuntu yahawe convocation mu rukiko ntiyitabe igihe uzaniye ya convocation y'uko n'udatanze cyangwa se atayisinye ko yayibonye barongera bakamwandikira nanone iyindi ibarwa nk'iya kabiri noneho rero tugiye ku ngingo ya 23 yo ivuga ku bintu bijyana na uburyo bwo gushyira mu bikorwa ibihano bitangwa n'umugenzi w'umurimo hari ibihano umugenzi w'umurimo ahanisha umukoresha ihazabu ryo mu rwego rw'ubutegetsi iteganywa n'itegeko rigenga umurimo umugenzi w'umurimo yahaye uwo mukoresha ihamagara mu nyandiko ntiyitabe kandi nta mpamvu ifatika yatanze mu nyandiko icyo gihe aramuhana yemerewe kumuhana biri mu itegeko ry'umurimo amafaranga amuhanisha iyo atamwitabye kuko kutitaba umuhinzi w'umurimo birahanwa akamuca izahazabu cyangwa se yongera kumuhana ryari y'umukoresha yanze gutanga amakuru arebana n'umurimo yasabwe mu nyandiko umugenzi w'umurimo mu gihe cy'ubugenzuzi bw'umurimo cyangwa mu gihe cy'iperereza ku mpaka z'umurimo mu minsi irindwi ibarwa uhereye ku munsi yashyikirijweho inyandiko ibisaba urabona umukozi agiye kurega umugenzi w'umurimo araguhamagaye arakwandikiye iyo udatanze ibisobanuro mu minsi irindwi ashobora guca amande ateganywa n'itegeko arabyemerewe umukoresha adashyize mu bikorwa imyanzuro cyangwa se iyo umukoresha atashyize mu bikorwa imyanzuro y'ubugenzuzi bw'umurimo mu gihe cyagenwe hari ukuntu umukoresha avuga ati aho kugira ngo tujye mu nkiko ndemeye ko natifa mufitiye amafaranga n'aya nzayamuha mu byiciro bibiri kimwe nzayamuha kugira ngo ahivane gusa yego akabivugira aho ngaho akagenda tukaba umuntu aturabona uzankoraho iki kuko akenshi agenda amubwira ati shaka warangiza shaka ntayo uzabona akaba azi ngo ni bya bindi byo muri sivire byarimo mbere urabona ibintu bitwa amafaranga y'ideni iyo utayatanze abantu benshi bavuga ngo narayabuze ngo twongere twumvikane ariko umugenzi w'umurimo ufite uburenganzira iyo udashyize mu bikorwa ibyo mwumvikanye kuko impamvu wemeye ko mwumvikana wanze ko atanga uburenganzira bw'inyandiko bita no conciliation ripoti ko mutumvikanye ngo ajye mu rukiko wowe wanze inkiko utumye umuntu atajya mu nkiko ugiye no kumudindiza
kigira guhana nawe ashobora guca amande. Amande. Si mugenzi w'umurimo rero agiye guca umukoresha ihazabu yo mu rwego rw'ubutegetsi irenze amafaranga 500,000 nyene abasirikare rwa ministere rwo kuko irimo ku 100,000 kugeza kuri 2,000,000 afite ubwo burenganzira ariko byarangije 500,000 asaba ministere uburenganzira. Okay, ministere ushinzwe umurimo akanyuma rero kugira ngo nigiye ntarengwa cyo kwishyura ihazabu naho yishyurira ya mafaranga ya guceye ihazabu ni ingingo ya 24. Yego. Umukoresha yishyura ihazabu ryo mu rwego rw'ubutegetsi yaciwe mu isanduku ya leta mu gihe kitarenze iminsi 7 nyine ibarwa uhereye mu minsi ihazabu yaciriweho. Kopi y'inyemeza bwishyu ishyikirizwa umugenzi w'umurimo. Umukoresha atishyuye ihazabu rero yaciwe mu gihe kingana kimaze kuvugwa hano hejuru. Umugenzi w'umurimo abimenyesha minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze kugira ngo abifateho icyemezo. Icyemezo. Wenda ni byinshi cyane by'inshingano z'umugenzi w'umurimo nafashe izi nyungu kugira ngo turebe ko umuntu yumve ko niba agiye gutakambira umugenzi w'umurimo umukozi. Abazingwa agiye gutakambira umuntu ufite ububasha yahawe n'itegeko. Bungana gute? Bungana gute? Uvuga ngo umuntu ugiye gutakira afite uburenganzira bwo guca ihazabu umuntu, afite uburenganzira bwo kumenya kontra yawe, afite uburenganzira bwo kuba yaza mu kigo. Ufite n'umuntu ukomeye. Uburenganzira bwo kuza kureba ibintu byinshi mu kigo, kumenya uburyo amasezerano y'akazi ameze, abakozi ufite uko bangana. Yego. Mwibuke mu itegeko twavuze ko umugenzi umuyobozi w'ikigo amenyesha umugenzi w'umurimo abakozi afite mu gihe kitarenze iminsi 15 aramutse ari marakora atangiye no yagabanyije abakozi n'igihe kitengeje ukwezi atangiye gukora bushyashya urumva rero ko ukuvuga ngo ushobora kumenyesha abakozi 30 kandi ufite abakozi 100 kuko impamvu nyinshi imwe yo gukwepa imisoro cyo ni cyambere indi mpamvu niyo kugira ngo RSSB ujye wishije bake yabandi batangaze abangaba nyine bo gushakira nyine kwishyurira nyine muri RSSB indi rero ni impamvu tutajya tumenya ariko tugira abantu bajye bamenyekanisha abakozi babo impamvu umuntu yanga kumenyekanisha ashobora kureba niba afite amasezerano y'akazi itegeko rivuga ko utagomba kurenza iminsi iyi niya 90 udatanze amasezerano yanditse agomba kureba niba ibirarane by'abakozi byarishyuwe byose ashobora kwita abakozi mubishyura hehe munyereke mubishyura gute kuko yamenya amakuru ko wambura abakozi ukanatera ubwoba ngo ntazagire ukureka. Yes, cyane cyane nk'umukozi ufite contrat verbal. Ufite contrat verbal. Yishyurwa mu ntoki. Nayira konta ariko umukoresha boss ntagaza agaciro ka ya contrat verbal. We ntabwo abizi. Nuko bivuga. Nigeze kugira umu boss arambwa ati ratifa contrat mbere ni ku mutima. Kuba ubyuka mu gitondo karukaza ku kazi ugakora ukwezi kugashira nkaguha amafaranga. Iyo ni kontra. Sure. Yeah, ndamubwira ni nibyo. Nabana ariko ingaruka nyinshi ziri kuri wowe. Nge ntacyo nagutwara, bimwe twavuga gufasha gutwara n'imashini ukavuga ati ni mwaye n'umuntu ngorora amakazi kanjye. Ariko wowe nk'ubwo umugenzuzi w'umurimo aje niwe wagwa muri manka kundusha. Cyane ko hari n'ihazabu yacibwe n'ubundi kugira ngo bigaruke mu nyungu zanjye. Hari gihe rero abakoresha baduha kontra z'umunwa zisanzwe ziri aho ngaho akagira ngo ibyinshi bivuyeho. Burya sanze turi 30 tutari muri RSSB nta na kontra dufite. Tutanahembwa cyangwa duhemberwa mu ntoki. Bimugarukaho kuko yaciwe amande bitwa nuko yakora duhaye kontra zanditse akatunyuza n'amafaranga kuri banki cyane. Yes. So rero kugira ngo nsoze nasabaga urumva sendika twebwe duhagarariye dukora tugerageza kureba ikibazo cy'umukozi afitanye n'umukoresha tukajyayo byaba ngombwa ko tutumvikana ku rwego rwacu umukoresha tugakora ibyo bita inyandiko itanzwe n'abahagarariye sendika mu kigo nka raporo yerekana ko ibintu byananiranye tukajya kureba umugenzi w'umurimo yego umukozi akajya kumureba akandika ibaruwa tukayimukorera akayijyana ubwo umukoresha bakazahamagazwa tukahahurira niyo start step ya nyuma yo kugira ngo n'ibyanga tujye mu nkiko. Okay. Tukaba dusaba abakozi bo muri mine ariko wenda ibi birareba n'abakozi bose hano hari intumwa z'abakozi kureba noneho ukuntu abakoresha bagomba kubyitwara muri kino gihe. Murabona ko n'ejo bundi ku munsi w'umurimo message zatanzwe n'ibiganiro birimo guhita nta mukoresha ugomba kwitwaza covid kugira ngo yirukane abakozi cyangwa se abasezerere nabi tugana naho ngaho kuko biri mu bintu byabajijwe cyane warugarutse kuri covid n'abakozi n'abakoresha. Abakozi benshi kare mu kiganiro twavugaga wenda abakozi bo mu rugo ariko n'abandi bagiye bagaragaza uburyo batafashwe neza n'abakoresha babo. Wowe twagiye tubona mu kiganiro
iletre zitanditse bakaguha na message niwe yavuga ati mugende muri gihiriri nimumenye giye muzagarukira ubu ngo bakaze kagarutse muri baza ndasubirayo sinsubirayo hari n'ikindi kibazo cyabarimo twabonye ubwo bavugaga yuko amasomo azatangira mu kwa 9 aba bakozi abenshi na aba barimo abenshi ntagarabe na abenshi ntagaraba leta uko wa leta we bafite uburyo wenda amafaranga wenda kwa 4 bazaguhomba ariko ayandi afite ikintu bizaza none aba bakozi bakora mu bigo biri privé ibigo by'amashuri biri privé batarigendwa wenda ntibagengwa nda n'amategeko agenderwaho n'abantu bo mu Rwanda gusa nabo barazwi bari recognized n'amategeko y'u Rwanda ariko uburyo wenda bavuga ati babayeho tuzagera mu kwa 9 gute cyane yuko wenda nibigo bitarimo biradufasha okay bavuze cyane icyo kibazo ni cyiza kuko kirafata impande nyinshi zifite ikibazo hari amabaruwa ubu barimo gutangwa n'abakoresha barimo kwitwaza ko itangazo ry'inama ya minisitiri ejo bundi yavuze ko ikigo kimenyezongera ikore ariko hakora abakozi ba ngombwa ubwo nigifite amahirwe yo kuba gikoresha abakozi hakaba n'ibigo byahagaritse nk'ibyo uvuga by'amashuri yego na za kaminuza hakaba abakoresha bakwandikira ngo isubikwa ryawe ry'akazi izarangira igihe bazavuga ngo dukoresha abakozi bose ubwo aho n'uruhande rumwe tukabwira tuti rero mwebwe ubwo mwemerewe gukoresha abakozi b'ingenzi kuko ibyo ngibyo nibwiriza tutajya ku ruhande fata abakozi bamwe bakoresha ibyumweru bibiri abandi bakoresha ibyumweru bibiri basimburane kugira ngo bose bakore ku mafaranga ibyo biti kimenyene n'akarengane kaba mu kazi rero ni uko ufata abakozi bamwe ukabakoresha ukazageza bameze nk'atatu hari abandi badakora witwaje ko ibwiriza ryavuga ko ugomba gukoresha abakozi bakeya b'ingenzi kudetermina b'ingenzi ubwo byo ni ikindi kibazo ntituri bugendere kuri byagenda n'undi bavuze kuko ntago bazaba bakibikurikije ibyo ngiye n'umurengera k'umukoresha kuko b'ingenzi ni abangaba so Ijya bindi bijya mu gihe bitakugabanya burundu abantu batashye ariko umuntu ashobora kugira hiro mu gihe cy'amezi ukabona ntutashye nturi no kukazi kandi abinkundwa akazwa cyangwa se abatoni kumukoresha barahari yes yes so ndiyo turimo gusaba nka sendika ibigo byacu by'ubucukuzi kugira ngo abakozi bagende bashyiramo nko muri mine mine urabona ko ukuntu icukurwa itegurwa ko muri no minsi ibwiriza nako ubwo mushyiramo intambwe kuko bakoraga mbere ibyo mukugira n'ubwo ngo abakozi bake bajyamo abandi bakabasigaye mu rugo yo ejo hakazaza abandi turimo kandi barimo kugenda babyumva ni ukuvuga ngo uyu munsi afite gukora 10 umusaruro uraba mukeya ariko byibuza barakora kubera ko ikibazo cy'indwara kirakomeye ubwo gikora ahantu hose ikibazo rero warubajije ku bantu bahagarikwa nk'aba babarimo yego hariho nabonye ibaruwa ngira ngo manzari ya Inirake Inirake yandikira abakozi bayo ko bazagaruka mu kwa 9 yego yes ubyukuri wenda si nashaka kuvuga ikigo cyane ariko ndashaka kuvuga muri rusange amabara arimo gusohoka nahandara hari yasomye kuko yitaca kuri kumbuga kumbuga nkoranyambaga nagiye atandukanye ngomba kwandika muri iki gihe nijyana n'ingingo ya 21 n'iya 18 ariko n'ingingo ya 36 nayo ivuga ko yitakoze ubundi ntuhembwa ubu ngubu hari abakozi bavuga bati no ngewe tuzahembwa kuko twabita iki kibazo cy'ingingo ivuga ko ya 36 ivuga ko itakoze iki umushahara ujyana n'igihembo itakoze ntubona ariko none dusubira inyuma ku ngingo ya 21 ushyize abakozi muri chamartek cyangwa se muri suspension yego usubitsa abakozi mu mirimo yabo kubera impamvu igaragara yumvikana nk'ingi ni ikibazo cy'ijuru rusange unagendiye ku ngingo ya 18 yerekana impamvu zemeza ituma ujyayo yego wagombye gukora ibaruwa ibwira abakozi ko bagomba kumara amezi atatu yego yirengeje amezi atatu umukozi afata ko bamwirukanye nuko uvuga iki nuko ngo ubu ukubwira abakozi ngo bazagaruka mu kwa 9 iyo suspension ntago ibaho ubikoze mu ibaruwa ntibibaho kandi nanone ntuzadubura suspension ubwo azaba ikibazo kivuga ngo eyiza ni haje amezi atatu kuko itegeko rivuga ko amezi atatu yarangiye utasubiye mu kazi ufatwa nk'uwasezerewe mu kazi ukagenda ubwo hari ikibazo cy'amategeko badashobora kuzakemurwa na minisiteri ifite mu nshingano zayo kubera ko umukoresha ntazagarura abakozi mu kigo kandi kidahari hazanabasezerera kandi imirimo itabuze arindiri kuko akenda kuzagira ariko nanone itegeko rivuga ko utagomba kureza amezi atatu abantu bari muri suspension ikibazo gikomeye cyane abantu bagomba gutekerezaho cyane bakakigaho utakondana umukoresha ariko nanone utanamushyigikira ko
abigiza mu kwa 9 ubitegeko nuko rivuga yes ubwo igisigaye abantu bakazabirebaho ariko abaye ikintu bita bimwe navuga gushye ikintu biganire rusange ubundi ibiganire bimaze imisi bitambuka bya ministre kuri televiziyo benshi batandukanye harimo na ministre w'umurimo nabo bakorana harimo ikintu bita ngo kugerageza abantu kushaka kuntu abantu bakumvikana bagasangira ikibazo yego to abantu bakashaka kuntu mbese ubu ya politique twagiraga y'umurimo yitwa ibiganire rusange kubiteza imbere ngira ngo nibwo ubu yajya yakora kubera ko umukoresha ntakwanze kandi nawe ntiyanze ariko nanone itegeko doraho rigeze nicyo rivuga turutse muri kibazo gute ubwo niho abantu by'ukuri bagomba gushyira imbaraga ukabikora bizajya bikemuka ivuga ati hari n'ugenda akabaga ikiba kibatunze gitoya kugira ngo akomeze agayide n'uwo mubano yego kuko irebye na usanga abakozi bana gucitse nabo baragenda ni ukuvuga ngo rero iki kibazo cya COVID cyagiye kigira ingaruka nyinshi bo ntago turatangira kubona ingaruka nyirizina turacyari nko muri process ya mbere phase ya mbere by'ukuri turimo kureba uko twazikumira ariko n'ubundi byanze bikunze za hari rero abantu bahangayikishijwe no nk'abantu bakora batunzwe n'umunsi ku wundi abo b'ikibazo cyabo cyo rwose kirakomeye cyane kandi banahari niba umuntu atunzwe no kuba yabyutse akagenda agakora akaba yabona ikibimutunga ariko nk'abo ngabo nanone hariho abantu bajyaga bavuga bati dukora akazi gakomeye dukora akazi koroshye ariko nka mwarimu buri yakora akazi gakomeye cyane ariko birababaje kuba ariwe victime wa mbere impamvu bigenda bihura n'ubutumwa tugenda twakira nanone ni mu kimwindu cyashize ugo turi ku kiganiro cy'abahabwa inkunga y'ibibatunga muri iyi minsi turi kuguma mu rugo ariko mwarimu akavuga ati nyabuna ntago turi kugenerwa nanone ikintu cyadutunga muri ino minsi kubera yuko turi mu kiciro gifatwa nk'ikishoboye kandi dutunzwe na salaire salaire ntagira izaza tutakoze duheruka wende ko gatatu cyangwa se ayo kwa kabiri ariko nuko avuga uti azagera mu kwa 9 nubundi yantuza ya ibimutunga byaramaze gushira mu kiganiro nakurikiye kuri televiziyo y'u Rwanda nyirango kwa gatanu iki kibazo barakibajije ushinzwe rero ibijyanye n'abakozi ngirango aravuga ati hari amasendika barimo cyangwa se hari ibigo n'ubundi bibashinzwe cyangwa se hari urugaga bahuriramo rushinzwe kubafasha akaba ari rwo ruzabitaho ariko urwo rufasha abakozi ba leta aba prive bo bazafashwa nande kuko nicyo kintu tugomba kubashakira ukuntu bazabaho ubwo are bavuze ngo hari icyo bitanga umwarimu sako ntago uri kubagoboka ngira ngo butahanuze tuzareba no kuba motari abamotari nabo bari mu bantu bafite ikibazo ko barishinganishije sibyo nimba umuntu yarishinganishije mu gihe ameze neza mu gihe abayeho neza ese iki si cyo gihe cyo kuvuga ati wa musanzu natangaga kwa kwigoma kwa nyiratangaga siko kwa kabaye kungaruka muri iki kino gihe kukantunga ego ya covid yawe ikintu kimeze nka nigerageza cyo kureba none ufite abantu uko abantu iyi systeme tubamo yugukora mu by'ubukungu bimina gukotiza kugira gute covid ubu ngo aho yazinyira ngo nibwo yagatumye umuntu avuga ati ariko rekana reka abantu banje kudufitanye isano kuko yego nibwo umuntu akotiza amafaranga yana nayo buri kwezi yitwa ngo nayo umunyamuryango ugasanga rero igihe cyo kumunengera cyari iki ngiki ariko buriya iby'amotari byo bifite buriya babisobanura babo biri no mu butumwa nakiriye bati nyabuna mutubarize amategeko agenga abandi bantu iyo ntago agenga abamotari we ariko amategeko agenga amakoperative yego buriya biterwa ngira ngo iyo mukoze koperative bifite amategeko ari imbere muri koperative ibi byasutama rwa by'amotari kugukora kera byize gutangira mira nk'isha kuje birangije ku murongo hari amafaranga batanga buri munsi y'3 ngira ngo hari abantu bambaye imyenda bitwa abapolisi ba motari bareba ko yatanze yego ariko ubundi iki ni igihe cyo kubagarukira ya mafaranga batanga ubwo sinzi uko biterwa na structure iri mu imbere mu kigo cooperative yabo abantu bajye bahugurwa nkeka ko buriya igihe kigeze cyo kugira ngo ibigo byinshi bihugura abantu babo by'abantu bajye bamenya namakuru iyo umuntu avuze ibintu ntago abize ari umunyamuryango wawe utaramuhuguye ariko ibyo bigenda nako amakoperative akora ubwo rero uko amakoperative akora bafite uko babayeho kuri murimo tuvuga te yes baba barashyizeho internal rules zabo bagendera hagiye murimo ari hagati y'umukozi n'umukoresha nyeto turimo gusobanura kugira ngo abantu babyumve neza
ese umukozi n'umukoresha baritwara bate nyuma yuko leta y'u Rwanda ikomoye ngo abantu bajye mu kazi mu cyumweru bibiri batajye mu ntara ibindi byumweru wenda bazakomora leta ijye mu ntara mu bukungu bumeze nabo ukoresha abakeya atagomba kwegerana harabagomba gusigira mu rugo harabaza ni gute mu niyo mpamvu tuvuga tutabagenzi b'umurimbo bafite akazi gakomeye cyane ku buryo nta karengane karimo yego ubu bajya abantu noho bagaragaza bakerekana ko barimo bafite izo nshingano zo kureba ko umukozi atarimo kurengana yego gushyiramo kimwe cya kabiri cy'abakozi usanzwe ukoresha si ikibazo oya ikibazo ni ukuntu uzajira abasigaye urimo kubikora ute kunyanga uri muntu yisa kureka gafaranga ku balancing umwe afite gukora ukwezi ukundi nka kuguharira nange kugira ngo nawe uzakore wende hari abakozi ntakorwaho tubye ni umuntu ari umukozi ntabure ko ntabure ntawe basimbura abantu ubona bakora muri department imwe ari batanu ugomba kwesha batatu yego babiri bagasigara cyangwa babiri batatu bagasigara uzajya ubisimburana tugomba rero gutangira ni system nshyashya turimo kubwira abantu ko bagomba kubamo ikindi kintu cyo kureba ngo abantu banjye ntibagomba gusonza reka ndi gukuntu ngenda mbasaranganya ku mafaranga aho niho bwa bumuntu nubundi bavugaga buza ahandi nyirige bavuga ati aba bantu nyabona yego nubundi fita abantu nesha ariko none hari nabandi bari mu nshingano za nkeka ko yuri umuyobozi abakozi bose baba bari mu nshingano za turigenda tugana ku musozo uyu ati yavuze ati bonjour nanyuzwe n'ikiganiro cyanyu tanga ka nimero bashaka ko bigaragaza kwa kundi ubigenza nyitanga ndangije ariko reka nyitanga na mbere ndongeze kwisubiramo ni 0788 0 8 6 3 0 8 6 3 0 8 6 3 iyo ni nimero yanjye yego abacukuzi bose kibazo barimo gukorera baduhamagara mu micanga ucukura mu mabuye yego ibibazo byose ushobora guhura nabyo bijyana n'abakoresha n'ibirimo kwitabwaho n'izi mpinduka zose tugomba kwitega dufite abantu baduhagarariye muri buri kigo ariko hari igihe umukozi abona ko avuga tereka mpita mpamagara ndabona wenda abandi ntarimo kubabona vuba kuri telefoni atereka mpamagare sendika nk'u rwego rw'igihugu akaba yatubwira okay so rero niyo mpamvu twaba dutereka turebe abagenzi b'umurimo ikintu bagomba gukora cyihutirwa muri ibi bihe kongera kwerekana izi mbaraga zabo bahawe n'iteka rya minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze kugira ngo abakoresha nabo turimo duhamagarira kubyumva ko abantu bahari kugira ngo batirara bakabikora uko babyumva yego kuko sendika izitabaza cyane abagenzi b'umurimo kugira ngo dukorane muri iki gikorwa kugira ngo dukumire ihohoterwa ryose ryashingira ku ngaruka za covid bigana ku mukozi wacu dushinzwe kureberera ariko mpamagarira noneho wenda tugiye no hanze y'ubucukuzi n'abandi bakozi bose mu bindi bigo iri tegeko tuba tuvuga ni itegeko rigenga umurimo mu Rwanda ntibagiye kubabwira ko wenda abagenzi b'umurimo batemerewe kujya ni mu bigo by'umutekano we ntihajye muri polisi gukontorora cyangwa mu gisirikare bangira ngo nabo bafite inzego zindi ni itegeko nanze kubisoma ibintu byinshi ariko ho ntiyahagera ariko ahasigaye hose arahajya n'umurimo bya leta yego mu bigo byigenga bo afite ahantu agarukira kwa afite ahabujijwe naho ngaho kuko nabo bafite inuza zindi zibareberera byinzego z'umutekano ugiye mu mategeko yabyo ntibabivamo kubera ko isani isaba baraguhamagara bura bafite ukuntu bakora bifite amategeko abigenga yabyo ni nko mu gisirikare nawo ntago yajyamo gutya gusa uyu ati yabajije igihe abanyeshuri bazasubirira ku ishuri mu ntara kuvuga ngo kugera iyi saha mu ntara gusubira kugendamo ntago byemewe kwambukiranya intara n'iyindi ntago byemewe nkurikije amabwiriza arimo gutanga ntibyemewe ntago byemewe ubwo rero abanyeshuri baraguma n'ubundi ahantu bari bari hari mesaje narindi gusoma ariko nayisomye nayumvishe umuntu yabajije ati ko aho dukora ubu ngubu aribwo batubwiye ngo duhawe yakonje uyu mwaka urabona ni abantu bakora mu bintu ahantu bahurira ari abantu benshi tuvuge niba nkora wenda nko muri stade ubu ngubu muri stade akaba nta kintu kirimo gukorerwamo noneho bose agahita ahitamo ngo muri cya gihe cya covid abahaye yakonje uyu mwaka y'ukwezi nibwo ayibahaye mu gihe n'ubundi batarimo barakora which is not bad ariko yongeraho ngo ntabwo muzayihemberwa uko kwezi mugiye kumara mudakora ntimuzaguhemberwa bakibaza bati kuki ahisemo ukwezi tutarimo turakora akaba ariko aduhayemo kunjiye umwaka akanongeraho ko atazatuguhembera bati none mutubarize yakonjiye umwaka umuntu ntagayihemberwa uwo mukoresha yakoze ikosa rikomeye cyane
ibyo bita konje y'umwaka konje yanyweri yahemberwa yego ubu ngubu twagiye abantu benshi ntango muri kuno kwezi kwa kane gushize tuteho kugira ngo abakozi mubajyane muri suspension idahemberwa kandi ndifite ubushobozi yego nibura reka tupfe ku amabura burize reka tubashyire muri konje tugusaba ubashyire muri konje yego kuko ubundi konje irahemberwa n'abantu hagende yicare anahembwe ariko nabo baziko guhera mu kwa gatanu azakora guhera igihe bazakomorera covid akore kizo fashe atarubwenda afite uburenganzira ariko ikaka bita gahushya yego kuri bya bindi twise ngo babita konje circumstantial leave mu kinyarwanda twabyise ibiruko by'ingoboka ibiruko by'ingoboka yego biri mu itegeko za tuzaribwe mu kimwe gitaha tuzabireba ariko ibyo ufite uburenganzira kamwe mwapfushije umuntu hari iminsi yabiriho umunyarongoye nabyaye ariko none ukozi ko suri umukoresha uhaye abakozi ngo mashyize muri konje y'umwa ukari muri covid nayo ni very bad nago yari yanditse ibyo byose ubwo ntafite ikimenyetso afite ikimenyetso cyerekana ko yabikoze ariko abakozi umukoresha yakoze amakosa kuko byanze bikunze iyo konje bazayishyura wari ravuga ati nubundi nyibahaye muri kino gihe atarimo akazi nyine ni za those kind of businesses ubona ko zishobora kuba zanahomba nyuma ya covid icyo ari gukora cyoroshye ikintu ari gukora cyoroshye cyane yego nuko ubwira abakozi ngo mbahaye nsubitsa amasezerano y'akazi yego mu gihe cy'iminsi 90 yego ngiye ku itegeko iri nere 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 21 itegeko ry'umurimo agashyira akadomo agashyira akandika hasi ngo kandi inshingano nari mfite zo guhemba umukozi ndazihagaritse namwe zo mwari mfite zo kunkorera zirahagaze ubwo buri umwere nabo bo bakagenda be Rwanda no guha abantu konje idahemberwa kandi nta nasobanutse okay yati muraho nitwa ndagije irwamagana mumfashe dukora muri stirirwa tumaze gusubizwa mu rugo ngo harakora abafite kontaro kandi bamwe muri twe tumazemo umwaka unarenga nta masezerano y'akazi ati nta masezerano y'akazi dufite turarenganyijwe pe bombi umukozi ufite amasezerano y'akazi n'utayafite abangana imbere y'umukoresha yego do itegeko ribarengera kimwe icyo itegeko rigoraraho gatoya donc rinanizwaho gato n'ibimenyetso byerekana ko wakoraga aho hantu ubundi cyerekana ko hakoraga niyo kontaro ufitanye n'umukoresha yego ariko nguke ko muri yangengo ya 14 cyangwa na 3 tureba icyo bita amasezerano y'umurimo bavuga ngo n'ubwoko bubiri hari igihe kirekire n'igihe kizwi n'igihe kitazwi ubu ni ubwoko bwa mbere bw'amasezerano ubwa kabiri nayanditse cyangwa atanditse ijambo atanditse riri mu itegeko ry'umurimo bakongera ariko ngo atanditse ntagomba kurenza amezi atatu yego iyo arengeje amezi atatu rero si ikosa ry'umukozi uko gisa nakwivana ku kazi ni ikosa ry'umukoresha utaramwahaye amasezerano kandi kutama amasezerano urariska ko kuko twebwe tugiye kubiregera nka sendika tudega ko umukozi yafite amasezerano y'igihe cya burundu kuko wowe guhakana kutama ya burundu bizakugora kubera ko nakoraga yego to ngenda barega nk'umuntu ufite amasezerano ya burundu kandi nta n'ahantu byanditse so uwo mukozi urakoze cyane kukibaza itegeko rizamufata nk'umukozi ufite amasezerano yanditse igihe cyose umukoresha aramutse atamubwiye ngo naba agiye mu rugo mu buryo bwa suspension ubahagaritse akazi kandi iyo mwandikira mu nyandiko ubwo aragenda ategereze amezi tunashira azagenda yishyuze ibyo bita imperekeza ze kuko akazi bazaba baragahagaritse dusoza rero ati nitwa Babu bonjour ati ndi motari gufungura salon de coiffure bagasega abamotari nakarengane kuko ati nakarengane ngo kuko naho amakoperative yewe nta kintu kirimo Babu rero ni motari ngirango tuzabigarukaho ku munsi w'ejo tuzafata ingingo isesenguye y'abamotari n'amakoperative yabo bakatubwira buryo ki babayemo ngirango rero wadusoreza turimo turagana ku musozo icyo watubwira ni iki rero dusoza icyo nuko mu kimwe cyo nabwira abamotari ubwo bifite aho bizaba ariko namwe muzakora ibiganiro bitandukanye iki cyari cy'umurimo ubwo muzareba n'abamotari mubabaze noneho ariko cyane cyane ngira ngo ibyo bibazwa guverinoma yafashe izi ngamba ngira ngo umuvugizi wa polisi
buri munsi ababazwa ibibazo n'abantu umunsi ku wundi cyane akabyitwaramo neza akabisubiza ubwo n'icyo kintu bazakimubaza ariko n'izindi nzego zibirebana nabyo. Yes, ngiye mu gusoza nabwira abantu ko nabwira abakoresha mu bacukuzi bw'amenye na kariyeri ko uyu ari umwanya wo kugira ngo ahubwo abantu twubake imbaraga dukumire dusigasire uyu murimo turimo turakora tugendeye ko buri ubukerarugendo ufite ikibazo gikomeye ubukungu bugiye gutera imbere mu gihugu igihugu kirimo kureba mining ubu niyo tugomba gushyiramo imbaraga tukabungabunga imbaraga rero za mbere zaza mu cyo bita uyu mukozi akora umurimo unoze kandi mu gihe cyanyu kandi neza yego uba ngo umukoresha rero turamusaba badahutaza abakozi mu buryo butandukanye ahubwo dushyiramo imbaraga nka sendika n'abakozi kandi nabo tubasabe kugira ubwumvikane no koroherana hagati yabo n'abakozi n'abakoresha icyo nasaba dufite ingamba nyinshi cyane tuzasobanura mu minsi iri imbere muri porogaramu zitandukanye ariko tukaba tuzafatanya n'abakoresha mu kubaka kunoza neza ubucukuzi kugira ngo turebe ko ubukungu bwatera imbere. Okay, urakoze cyane rero tumushimire Jean Marie Vianney buri munsi turi kumwe ahangaha kwa mbere aha tuganirira byinshi bigiye bitandukanye ngo rero mwumvishe imikoranire ya sendika n'umugenzuzi w'umurimo mwumvishe n'inshingano z'umugenzuzi w'umurimo mpamya rero ko ari ibintu byinshi tugomba kwitwararika mu kiganiro cya BTN Morning Live mwari kumwe nange Latifa gahunda za BTN zo zirakomeje mukomeje kugira ibihe byiza ciao ciao ciao.